imiyoborere ibereye abaturage ni ishingiro ry'iterambere rirambye. Ubuyobozi buha abaturage ijambo bakagira uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo no mu bibakorerwa. Kurikira ikiganiro imiyoborere ibereye abaturage, urubuga rwawe mu miyoborere y'igihugu cyawe. Imiyoborere ibereye abaturage ni ikiganiro mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere RGB. Nongeye kubasuhuza mbifuriza kugubwa neza mwe mwese mudukurikiye, by'umwihariko abakunzi b'ibiganiro byacu. Bikunze kugarukwaho ku rubyiruko ari amizero n'imbaraga za byinshi mu bihugu, haba ku mugabane wa Afurika ndetse n'ahandi ku isi. By'umwihariko ku mugabane wa Afurika ho, ibi ni mu gihe kuko urubyiruko rugize hejuru ya 65% by'abaturage bose b'uyu mugabane. Kugira ngo izi mbaraga zitange umusaruro ujyanye n'uko uru rubyiruko rungana, ni ngombwa ko hafatwa ingamba ziboneye zituma rugira uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo bigendanye n'ahazaza Afurika ndetse n'isi muri rusange, ahanini binyuze mu miyoborere. Imitwe ya politiki nk'imwe mu nzira ziganisha ku miyoborere inyuze muri demokarasi, niho benshi mu mpuguke zo ku mugabane wa Afurika basanga uru rubyiruko rukwiye kunyura ngo rwigishwe rutegurwe nk'abayobozi b'ejo. Imibare igaragazwa n'ubushakashatsi bugenda bukorwa ariko irerekana ko ubwitabire bw'urubyiruko cyane cyane rw'abakobwa mu bikorwa by'imitwe ya politiki muri Afurika bukiri ku kigero kiri hasi cyane. Ahari naho izi mpuguke zihera zivuga ko hakwiye kubaho ibiganiro binyuranye bigamije gushishikariza urubyiruko kwitabira ibikorwa by'imitwe ya politiki. Ni muri urwo rwego mu kiganiro cya none tugiye kugaruka ku biganiro byahurije hamwe urubyiruko rwo mu bihugu bigera kuri 40 byo ku mugabane wa Afurika kuva ku itariki ya 4 kugera ku ya 6 muri uku kwezi kwa 12 umwaka wa 2015. Ibi byari mu rwego rwo kurebera hamwe inzitizi zikibangamiye urubyiruko cyane cyane rw'abakobwa mu kugira uruhare mu miyoborere ndetse no mu bikorwa by'imitwe ya politiki. Ni ibiganiro byateguwe n'umuryango w'umwe bwa Afurika ku bufatanye na Leta y'u Rwanda ibinyujije mu kigo gishinzwe imiyoborere RGB. Muri iki kiganiro nk'uko byagarutsweho na rumwe muri uru rubyiruko ndetse n'abayobozi banyuranye bitabiriye ibi biganiro, turarebera hamwe impamvu zikizitira urubyiruko rw'abakobwa kwitabira ibikorwa bya politiki n'imiyoborere muri Afurika ndetse n'icyakorwa ngo izi nzitizi zivanweho. Iki kiganiro mwagiteguriwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere mu Rwanda RGB. Njye ugiye kukibagezaho ndi Themistocle Mutijima, mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Intumbero yo kugera mu mwaka w'2063 ibihugu bya Afurika byihaye yo kubaka umugabane ushyize hamwe uteye imbere ndetse uzira intambara n'imvururu, iteganya ko abagore n'urubyiruko bagomba guhabwa umwanya ugaragara mu nzego zifata ibyemezo, ahanini mu miyoborere nk'ibyiciro bigize igice kinini cy'abaturage ba Afurika. Akaba ari muri urwo rwego komisiyo ishinzwe imiyoborere mu muryango w'umwe bwa Afurika na Leta y'u Rwanda bateguye ibiganiro byahuje urubyiruko rwo ku mugabane wa Afurika kuva ku itariki ya 4 kugera ku ya 6 kwezi kwa 12 umwaka wa 2015. Ibi biganiro byari bifite insanganyamatsiko igira iti uruhare rw'urubyiruko mu miyoborere no mu bikorwa by'imitwe ya politiki, by'umwihariko urubyiruko rw'abakobwa. Ibi biganiro bikaba byarateguwe binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere mu Rwanda RGB. Dr. Kabere Matrosa, umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'imiyoborere mu muryango w'umwe bwa Afurika, aratangira asobanura impamvu y'iyi nsanganyamatsiko ndetse n'icyatumye umuryango utoranya u Rwanda kuba ari rwo rwakira ibi biganiro. Political parties play... Imitwe ya politiki ni urufunguzo mu kubaka inzego zishingiye kuri demokarasi, mu kubaka amahoro no kugera ku mpinduka mu bukungu n'iterambere ry'umugabane wacu. Ku bw'ibyo rero ni ngombwa guteza imbere uburenganzira bungana ku bagabo n'abagore, cyane cyane ariko abakobwa mu bikorwa by'imitwe ya politiki, kubera ko tuzi ko binyuze mu mitwe ya politiki batanga umusaruro ugaragara mu nteko zishinga amategeko, mu butegetsi nyubahiriza tegeko, mu bucamanza ndetse no mu mikorere y'izindi nzego zinyuranye za Leta. Imwe mu mpamvu turi hano, u Rwanda rwateye intambwe nini mu bijyanye n'uburinganire hagati y'abagore n'abagabo ndetse no mu kubaka ubushobozi bw'abagore uhereye mu nzego zose z'iki gihugu, kuva mu nzego z'ibanze kugeza mu nteko ishinga amategeko, mu bagize guverinoma, mu nzego z'ubucamanza, mu bigo bishamikiye kuri Leta, mu nzego z'abikorera, yewe no mu mitwe ya politiki. Iyi niyo mpamvu turi hano. Ibi binagaragaza uburyo u Rwanda ari icyitegererezo mu bijyanye no kubaka no gutsimbakaza imiyoborere igizwemo uruhare na buri wese kuri uyu mugabane.
twashatse kuzana ibihugu byose bya Afrika ha muri iki gihugu ngo bibashe kwigira ku Rwanda, ariko nanone biri mu rwego rwo gushyigikira u Rwanda mu gukomeza gushimangira iterambere ryarwo no gukemura ibibazo ruhura nabyo nk'igihugu kiri mu nzira y'amajyambere. Nibyo koko kuva mu myaka 20 ishize u Rwanda rwateye intambwe igaragarira buri wese mu birebana no kubaka inzego z'ubuyobozi zishingiye ku guha umugore ijambo mu nzego zifata ibyemezo, aho kugeza uburyoboye ibindi bihugu byose ku isi mu kugira abagore benshi mu nteko ishinga amategeko, kimwe n'abandi bari mu nzego zifata ibyemezo mu Rwanda bakaba bafite uruhare runini mu iterambere rimaze kugerwaho. Uretse n'u Rwanda kandi, nk'uko abagore n'urubyiruko bagize umubare munini w'abatuye Afurika, benshi mu mpuguke mu birebana n'imiyoborere basanga nta gihugu cyo kuri uyu mugabane cyagera ku iterambere cyifuza mu gihe kirengagije uruhare rw'ibi byiciro byombi mu byemezo gifata, cyane ko nijye na migambi riba rireba ahanini ibi byiciro. We need, yes, the numbers. Yego, dukeneye umubare munini w'abagore n'urubyiruko mu kubaka inzego z'ubuyobozi, mu kubaka imirongo ngenderwaho y'imitwe ya politiki. Kubera ko nta buryo twakorera ibyiza abagore nta ruhare babigizemo kimwe n'urubyiruko, ni gute se twakorera ibyiza urubyiruko kuri uyu mugabane mu gihe urwo rubyiruko rutahibereye? Ni ngombwa rero ngo urwo ruhare rw'abagore n'urubyiruko ruboneke atari mu mibare gusa, ahubwo no mu bushobozi. Ikindi kandi dukeneye guhindura imyumvire mu bya politiki. Dukeneye abayobozi baba abagabo cyangwa abagore bumva neza ihame ry'ubutegetsi buhuriweho n'abagore n'abagabo ndetse n'urubyiruko. Ushobora kuba umuyobozi w'igitsina gabo ariko ukaba wumva neza ihame ry'uburinganire. Icyo gihe tuzashobora guteza imbere uburinganire hagati y'abagore n'abagabo. Ikindi kandi turashaka guharanira ko ibyo tuganira aha bitaba amagambo n'amasigara cyicaro gusa, ahubwo tunategura uburyo bigomba gushyirwa mu bikorwa. Birumvikana ko hari byinshi bikeneye guhinduka ahanini mu birebana n'imyumvire mu bya politiki kugira ngo uruhare rw'urubyiruko by'umwihariko rw'abakobwa haba mu miyoborere y'ibihugu no mu mitwe ya politiki rushobore kugaragara muri Afurika. Gusa zimwe mu mpamvu urubyiruko rw'abakobwa rutitabira cyane ibikorwa by'ubuyobozi n'imitwe ya politiki ngo byanashakirwa ku kahise ka politiki ku mugabane wa Afurika, ndetse n'uburere buhabwa abana b'abakobwa muri byinshi mu bihugu byo kuri uyu mugabane. Muri Afurika no mu Rwanda by'umwihariko mu myaka igera kuri 50 irangiye kuva twabona independence, ntabwo abanyapolitiki babaye muri politiki bitwaye neza. Politiki yagiye igaragara nyine nk'imvururu, politiki yagiye igaragara nyine nk'amatiku nk'uko byavuzwe, so abategarugori bakabitinya, ariko birongera bikagaruka no ku burere bw'abakobwa n'abahungu. Buriya abana b'abakobwa ntabwo batozwa cyane ibintu bya politiki. Ikibazo kindi kigenda kigaragara cyane ni cya confidence, kutagira icyizere kubera nyine ubwo burere abantu baba barahawe no guharabwira umwana w'umukobwa ko kwikisha bugufi, ko adakwiye gushyanuka. So ibyo byose bigenda bimugiraho impact ku buryo niyo anagezemo hari n'igihe usanga barimo, ariko byagera hakomeye kuri ya myanya ikomeye ugasanga none se kuki bigera kuri ba mayors tukagira bakeya kandi nta ubima ayo mahirwe, byagera kuri vice mayor affaire economique bakaba bake cyane kandi nta ubimawe mahirwe kandi bafite n'ubushobozi, byagera kuri affaire sociale ugasanga barenga 90% ari abategarugori. Ibyo byose bifite icyo bivuga kuri bwa burere bw'umuntu aba yarahawe. Urubyiruko rwo mu Rwanda ariko rusanga intambwe imaze kugerwaho mu guhindura imyumvire ku burezi buhabwa abana b'abakobwa no kubashishikariza kugira uruhare mu miyoborere ishimishije ku ruhande rw'u Rwanda, igisigaye akaba ari ukwiyubakamo icyizere no gutinyuka bo ubwabo. Leta yo byashobokaga yarabikoze gukangurira abantu kwitabira imitwe ya politiki. Wende icyo nasaba ni bashiki bacu ko gusanga n'ubu bagifitemo ikintu cyo kwitinya kudahita bajya muri izo nzego zifata ibyemezo mu mitwe ya politiki. Ntambwe yaratewe ariko umubare cyari mu cyo geranyije nuko natwe basaza babo bagiye bari muri. Kimwe mu bintu bituma abakobwa batabyitabira nuko kuva kera hariho abababwiye yuko atari ibintu byabo, ariko ibyo bigenda bivaho kandi bagenda babona ababakangurira. Ariko ntibivuze yuko mu miryango yacu hatarimo abantu bakomeza guca abakobwa intege. By'umwihariko mu Rwanda twebwe ngiyango tumaze gutera intambwe yuko abana bakobwa uyu munsi utaranarya n'ikindi umbwira cyangwa se turi mu buyobozi butandukanye, akenshi ikintu cya mbere kinza mu bwongo nuko mushiki wanjye agomba kuba umuyobozi muri ibyo bintu, cyangwa se agomba kuba uwa mbere cyangwa agafata ya mbere muri bya bikorwa tugiye gukora.
bafite ikibazo cy'uko tukitinya cyane cyane ku bakobwa baritinya ntago umva ko bafite ijambo ikindi kandi twacyafite cya kintu cya culture sinzi kunavuga mu Kinyarwanda tumva ko ibintu bya politique ari ibintu bigomba gukorwa n'abantu bakuru urubyiruko tugomba kubikora uretse mu Rwanda bigaragara ko intambwe yatewe ari nini koko bamwe mu rubyiruko rw'abakobwa bo muri Afrika basanga umwanya urubyiruko rwabashije kwitabira ibikorwa by'imitwe ya politiki ruhabwa udahagije ku buryo warutegura kuba abayobozi b'ejo hazaza ha Afrika koko. For me, one of my biggest concerns is that political party youth wings. Kuri giye kimwe mu bibazo mbona nuko urubyiruko rwibumbiye mu matsinda ashamikiye ku mitwe ya politike rukomeza gufatwa nk'abantu bihariye mu gukomeza gufashwa mu buryo bwihariye butuma rukomeza kugaragara nk'abantu basigaye inyuma. Kubera ko hari ibibazo cyane mu myinshi mu mitwe ya politike ni ukureba uburyo abakiri bato bategurwa kuva muri aya matsinda y'urubyiruko bajya mu nzego z'ubuyobozi bw'iyi mitwe ya politike. Iyo urebye uburyo aya matsinda akora usanga ari nk'ibikorwa koresho mu gushishikariza abaturage kwitabira gahunda z'aya mashyaka kugira ngo babatore nyuma bakajya kubindorerezi mu matora n'ibindi nk'ibyo usanga imbaraga nyinshi mu buyobozi ziri mu makomite nshingwa bikorwa y'imitwe ya politike aha benshi mu rubyiruko badashobora kugera ni ngombwa rero ko imitwe ya politike ishyiraho uburyo buhamye butegura urubyiruko kuva kugira uruhare mu bikorwa byayo bisanzwe bikorwa binyuze muri aya matsinda bakagera ku rwego bahabwa ububasha ko kuyobora no gufata ibyemezo mu nzego nkuru zayo which is in the mainstream political party positions. Nibyo koko kugira ngo urubyiruko rwa Afrika rurusheho kuba mizero y'ejo hazaza nuko rutozwa hakiri kare rukamenya ibibazo uyu mugabane ufite ndetse n'uburyo bwo guhangana nabyo gusa byinshi mu bihugu bya Afrika ntibiragira kukubyaza umusaruro kwiye urubyiruko rwabyo aho benshi muri rwo batwawe n'ibyahandi bakumva ko ariho bagomba kujya gushakira ubuzima aho guhangana n'ibibazo bihanze ibihugu byabo. Today we are witnessing many phenomena like uyu munsi turahura n'ibibazo binyuranye birimo ibishingiye ku makimirane urubyiruko rwa Afrika rwimukira mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi ku mpamvu zinyuranye bamwe baragenda bizeye kubona amahirwe yisumbuyeho ku burezi imishahari hanitse imibereho n'ubuzima bwiza ibihugu byabo bitashoboye kubaha ariko nyinshi muri izo nzozi zishingiye ku byo babona mu bitangazamakuru byo muri ibi bihugu kenshi bigaragaza ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi nka paradizo Afrika bikayigaragaza nk'ikuzimu nk'abayobozi ba none n'ejo rero mwigira amahirwe n'amake mutakaza cyangwa igihe muta iki nicyo gihe cy'Afrika mukoresha ubumenyi ubuhanga n'ingufu mufite mu guhindura Afrika ahantu heza kuri mwe ndetse no kubazabakomokaho iyi ni inshingano mufite kandi muzanabazwa. Ahazaza Afrika hari mu biganza by'abanyafurika ubwabo habe heza habe habi ibi biri mu biganza byabo ni nayo mpamvu rero imiyoborere ishingiye ku ruhare rwa buri wese ariko cyane cyane urubyiruko runagize igice kinini cy'abatuye umugabane yaba abakobwa ndetse n'abahungu igomba gushinga imizi kugira ngo ibi bigerweho imitwe ya politiki nayo igafasha mu gushimangira ihame rya demokarasi ko kushingiye ku ruhare rwa buri mwene gihugu ni nahansuba iki kiganiro imiyoborere ibereye abaturage cyanone iki kiganiro mwagiteguriwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere mu Rwanda RGB nge wakibagezagaho ndi Temistocre Mutijima naho ubutaha. Imiyoborere ibereye abaturage ni ishingiro ry'iterambere rirambye ubuyobozi buha abaturage ijambo bakagira uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo no mu bibakorerwa. Kurikira ikiganiro imiyoborere ibereye abaturage urubuga rwawe mu miyoborere y'igihugu cyawe. Imiyoborere ibereye abaturage ni ikiganiro mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere RGB.